Urumva mbere byibuze ajya arwara uwo mutwe, byibuze ukaza nko mu kwezi cyangwa ukaza nko mu mezi 3. Ubu noneho buri munsi, buri munsi, buri munsi arawurwara. Bivuze ngo tutarebye neza twashiduka noneho yaguye no muri coma. Utavuga iryo jambo. Ni ukuri kw'Imana. Mushobora kuba mwicaranye gutya, mwariho muganira, ugahita umufata, ugahita ubona afashe gutya, agatangira nyine gutaka, agatangira kubabara. Humura, ndahari mwana wanjye, ndahari. Ni nayo mpamvu nanjye ubu wabona naje nihuta. Ese wagira ngo naje ubusa? Ayi nyabura we! Nta ntumbwiye. Ubu ni ukuvuga ngo umva se mwana wanjye. Ndakumva cyane, mama. Turamutse tutabishyizemo umuhati ngo tugire vuba vuba, akaba aratambutse, ubwo si umugambi twatekereje waba ugezweho? Ubu rero uyu na kera kose iyi miti yanjye uko ubona niyo najyagamo. Nibyo, kuzi ko mbyibutse, mama. Niyo yajyaga imworohereza mwana wanjye. Ariko dore ngo arashyuhaguza. Mama, Yesu, mama. Wenda ntiriwe nzamura yose, aka ntukibuka? Yego. Ubu rero icyo ugomba gukora, ukagenda ukavuguta, ukamuha. Ukamuha mu gitondo. Kurata mama, ndabyibutse ko cyajyaga umwoherohereza n'umuti. Ukamuha nimugoroba, kabiri ku munsi. Naho tuvugira aha ngaho, uranyumva? Kuko urabona ko imiti yo kwa muganga byaranze, nta kintu na kimwe umufasha, ni ukuri. Imiti yo kwa muganga iriya minyagwa ntacyo uruta. Ubundi imiti y'ikinyarwanda ngiye nyita miti ishyamba, imiti y'ishyamba. Rega n'ubundi buriya imiti yo kwa muganga myinshi ikorwa mu cyatsi. Bayikora mu byatsi, ariko hari ibyo bavuga ngo baba ngo barize ngo baje gute, ntacyo uruta iki gipfunyika cyanjye, miti ishyamba. Iki giti, iki gipfunyika, ndabizi waratamaraye, uburagiye urambika hariya kwa kundi kwawe. Ma, Eh. ntabwo nadamaraye, ni ukuri. Erega ndabizi ko iriya mitungo ari jye nyifitemo inyungu, nawe ifitemo inyungu. Ntabwo ndamaraye, ariko nanone ntabwo tugomba kumwereka byose. Yego. De. Ikindi kandi ujye ubanza urebe hirya wakigoryiwe. Yahumura, urumva Samweli azi ko ndi mushiki we, uri kumva? Yego. Kandi nanjye mwereka urukundo, kandi by'urukundo ndanarufite. Ni uko wenda nyine urabizi ibintu by'imitungo nyine ntabwo abantu bajya babihurizaho, imitungo ituma abantu bisana, ariko ubundi nyine tubanye neza kuburyo ntacyo na kimwe yaza. Oya mwana wa, oya, ntabwo tugomba kuba ikigoryi. Dore uko ngana uku nguku, y'imyaka ndakuze. Tugomba gushakisha ukuntu tugomba kubaho. Ikindi cya kabiri, niyo nagira ngo nkaba ndatambutse ku myaka yanjye, ariko ukabaho neza. Ma, ntabwo wasiga, uzi ko kugira ngo ugende jyewe nagenda. Oya, yewe nanakwirata we, mbega amakurata we! Ma, ubu naba nsigaye he? Oya, usigaye umeze neza. Iyi mitungo tumaze kuyigarurira, urumva nagenda nkaryama ngasinzira. Ariko uzi ko buriya hari ikindi kintu abashije kumenya, ngo hari n'indi mitungo yindi tutazi papa we yamwanditse, myinshi myinshi, ishobora kuba bari no mu bihugu byo hanze. Ikaba ari iya Samweli. Ikaba ari iya Samweli. Rero niyo mpamvu tugomba gukora igishoboka cyose ku buryo wa mugani atava muri uno mubiri tutaramenya ahantu ibyo bintu byose biri. Ahubwo ni ukumugenza gake gakeya, tukaba tukamenya imitungo yose ahantu iherereye. Umuti nguyu. Umufana we, mama wanjye, amakuru nose amafaranga nakohereje wabashije kuvugurura hamwe nakubwiye? Hose hose ubu ni amahoro rwose. Eguko, none se uzi ko basigaye bicara bavuga ngo habyaye shenge, ngo mama Makurata se wakabyaye? Ubundi sinzi ukuntu uzi ko bavuga ngo ari biri bari ngo ari mama Kire, ngo iba ngo ari mama Makire. Eee, imakire. Masi ngo ndi mama Makire. Yego ma, rero muri uko bimeze bityo, ariko nabari mu ntambara zikomeye. Ubu ngubu umukobwa Samwe, umukobwa bakundanaga barashwanye. Umva mama, ni ibintu birebire, bageraho n'umukobwa baramufunga. Umva nyine Samwe ari mu ntambara zikomeye, ariko hagati aho nubwo bimeze gutyo tunamusengera nyine. Urumva ntabwo yorohewe. Nyine Oya, ibibazo. Iyo dusenga irahari. Ahari. Kandi urumva niba yarabayeho natwe tugomba kubaho, nawe ukabaho. Ariko ni ibiki wowe? Ariko ubu ngubu urabona ndi ikigoryi? Ariko nyine ma, njya mvuga ndi ubwoba bwa se umunsi wamenye ko tutavuga. Ibyo biramureba, ibyo biramureba. Umva mwana wanjye, na kera na kare navuze nsanze umuntu agomba kwikururira di, akakurura ye kwiyikira. Ubundi ni wowe umbyara. Yeah. I just booked our flights. Let's go see a show in Mexico. Yeah. Laugh and dance all night. We should fly right over the sea. Take my hand to another land, girl, just you and me. Breakfast here and dinner there, we flow with the breeze. We can do this anywhere, name a place you wanna see. Yeah. Few days in Tokyo, weekend in Spain. Out there in Ibiza, chilling all day with your feet up. Don't matter where we go, always stays the same. I got you and you got me, girl. That'll never change. That'll never change. We should ride a bike round Amsterdam. Feel the breeze taking the sights. Hand in hand through the streets of Paris, girl. Having fun by candlelight.